Reka mbabyinire ndakica nkungu imbamu ntabwo nobeshyera imbanzamihigo nubwo noshenga rukera ibikono cyangwa ngo ndote inzira guhinyuka kuko ndosambanya ruca ingamba nabonye zahirikiye ikibara, nabonye zahirikiye ikibara bukeye imihigo neza na nyina ngira rigwana mukuru wanjye afite inka zikunda nakunda intarutwa na rwambika zirajyana zijya ziberana amagaramira kandi zikabinda ifugu amahirwe. Inkomu ni izina ry'Imana isenya ingando rutimirwa kandi ari inshuro ya Rwana kandi twarayihawe na Nzabarinda. Arubwo nicaye ndigungu nkuru nziza iturutse ikareheta ibyo gakwerere yagaruje umurima ariko aravugana aratinda maze we inkuru nayumvishe nkiri ingungu numva ko abahungu majyambere asize numva ko bagaruye akaringi nuko numva neza ndabyakira nabo turi kumwe bose bakoma mu mashyi nibwo najya njya ku ingungu nuko ni irohera n'iruwizi nuko mpanywera ibiyoga bibiri ibyo mbonye ni irohera iruwizi nuko mpanywera ibiyoga bibiri kagasozi ndagacyaha ndazamuka nibwo nayuriye funga mwaka nuko niroha intumbi ijoro rikiza ndari numbi itababenja igabuka yari mu gitondo nkabana na korode mugenzi wanjye ananirwa twambutse Nyabarongo akandi twayambukiye ku kiraro nsanga gusumira mwanzi murinda akaba umutaka kamwe na nyina wa baraha aho twanyuze mwabizi umudepite nuko twiroha ica mirongi inzira ije igafunga turayikatira twiroha ica ari mu gitondo ari mutabaye biba mu izina ry'Imana ntabwo ni ukuri na n'ubu ariko nubwo ndi umututsi kandi ndi umuhutu ndakabije uretse ko ndi umuhutu w'igaju ujya ndi mwiza nk'imbanzamihigo ni izina ry'Imana kandi mugenda ubona no gutaha bahamagara ngo baze ariko wabona ko ndi umukurwanya shyaka nk'abantu.